Yes, nguhaye rero ikaze kuri message gusa. Nkuko mubimenyereye ni twebwe channel ya mbere hano kuri YouTube yigisha ikoranabuhanga ry'amatelefone ndetse n'amakompyuta. Ntago ari ibyo gusa aho gutukugezaho n'izindi nkuru ziba zitandukanye, ariko ahanini inkuru zacu ziba zikubiyemo ubumenyi bwigisha. Nuko ngo inkuru zacu aba ari inkuru zimwe zishobora kuba zifite ikintu zishobora kuguhinduraho cyangwa se zifite amakuru yihutirwa zishobora gutuma umenya. Izo nizo zitukugezaho ni twebwe message gusa, naho ngiwe ndi Emmanuel tuyishimire. Nyuma rero y'iminsi itari mike abantu benshi batandukanye bambaza uburyo umuntu ashobora kumenya password ya wifi y'ahantu ari, nahamagawe n'abantu benshi batandukanye, nandikiwe n'abantu benshi batandukanye, yaba kuri Instagram yacu ariyo message gusa, no kuri Twitter message gusa, ndetse bamwe batwandikira no kuri WhatsApp. Abandi bagenda bampamagara bambaza bati ese ni gute umuntu ashobora kumenya password ya wifi y'ahantu ari atayizi. Nuko ngo rero nyuma yo kubazwa ibyo bibazo bigiye bitandukanye, byaranguye cyane, nakoze ubushakashatsi butandukanye, nasomye ku mbuga zitandukanye za Google n'izindi nyinshi ziba zigiye zitandukanye. Nakoze ubushakashatsi nyine naraye amajoro menshi ndimo ndahiga uburyo umuntu ashobora kumenya password atazi za wifi z'ahantu ari. Nyuma yo gukora ubwo bushakashatsi bugiye butandukanye, nabonye narebye no kuri YouTube, by the way na YouTube nawe yakoresheje ndeba ku machanozi agiye atandukanye ndeba icyo ibyo bintu bajya bivugaho, ariko kubw'amahirwe make nsanga ama YouTube channel agiye atandukanye yaba ayo hanze, ubwo nuko ngo amachano akorera hanze y'u Rwanda ndetse no mu Burundi, nsanga amenshi ibintu yagiye avuga ntago ari byo, nsanga ama application bagiye batanga ntago ariyo, ndetse ndeba no ku machanels yo mu Rwanda agiye atandukanye ndetse n'amachanels yo mu Burundi agiye atandukanye, nayo nsanga byinshi mu byo bagiye bavuga nsanga atari byo, nasanze atari byo. Ubwo binsaba gukora ubucukumbuzi bwanjye bwimbitse, binsaba gukora research ya hatari nyine, urumva hashize nk'amezi abiri yose abantu birwa babimbaza narabuze icyo mbasubiza mbabwira ni nzababwira. No kuvuga ngo rero nyuma yo gukora ubwo bushakashatsi nabonye uburyo bushoboka ari bumwe gusa, uburyo nabonye umuntu ashobora kumenya password ya wifi y'ahantu runaka cyangwa se y'imashini runaka irimo irakoresha wifi, nabonye uburyo bushoboka ari uburyo bumwe gusa. Nuko ngo ubwo buryo nibwo njye kukugezaho muri kano kanya, ariko nkwibutsa ko nimba uri mushyashya kuri no channel yacu YouTube kanda subscribe, ukande no kuri ako ka notification bell, ako kamenyetso kameze nk'inzogera, ukande ho maze ubundi ujye ubona notification cyangwa se ujye ubona inkuru zacu uruko tumajije kuzaploadinga. Niba kandi usanzwe udusura ariko utarakanda subscribe, bikore kano kanya kuko waracikanywe ibyiza byose tukora tukugezaho umunsi ku wundi. Ushobora gukanda kandi like kuri ino video. Hagati aho nkwibutsa yuko uramutse ufite icyifuzo cyangwa se ufite inyunganizi cyangwa se ufite ufite ikintu ushaka kutugezaho cyangwa se ushaka kutubaza, ushobora kutwandikira ubinyujije muri comment cyangwa se ukanyura kuri Instagram yacu ariyo message gusa. Uretse kandi aho ngaho ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp muri buze kubona munsi muri description ya video, maze ubundi ukatubaza cyangwa se ukagira inyunganizi cyangwa se ushaka no kumufatanyabikorwa, by the way ushaka ko kumufatanyabikorwa tugakorana, naho ngaho ushobora kunyura. Yes, reka rero twihuse dutangire, reka twihuse dutangire, ariko ubwo ngubwo ndabasuhuza nyuma mwihangane. Nubwo mu muco nyarwanda agira umuntu abanza gusuhuza abantu bwa mbere, ariko ndabasuhuza nyuma murihangana, reka tubanze tubigishe nyine, tubanze tubagezeho ibi ngibi, kandi ndakeka yuko muri bubikunde. No kuvuga ngo rero kugira ngo umenye password ya wifi y'ahantu runaka, uburyo bwanya bwo bukora biri serious apana biriya byo kubabeshya by'abantu bagenda babireka ama application atandukanye. No kuvuga ngo ushobora kugera nk'ahantu runaka hari system y'aba computer nyine irimo irakora, ugasanga ayo ma computer afite connection, ubwo nuko ugasanga ayo ma computer acometse kuri afite wifi nyine arimo arakora, cyangwa se ugasanga nk'umuntu afite computer ifite network nyine ifite wifi, ukavuga uti ese ndamenya ne iyi connection
kugira ngo nanjye nyikoreshe, nta muntu numwe wigize ubaza. No kuvuga ngo uburyo ubikora, murabona iyi computer turimo turakoresha nyine, iyi computer turimo turakoresha ubwo no kuvuga ngo reka duconnecte ho wifi. Ubwo no kuvuga ngo ngiye gufungura hotspot ya wifi, nimara kuyifungura computer itibona network nyine ibone wifi, noneho nyuma tuze kureba izi password kandi tutari tuzizi. So noneho reka duconnecting ino machine turimo turakoresha kuri internet maze ubundi igere connection maze ubundi duhite tureba uburyo umuntu ashobora kumenya password atarazizi. Reka duconnecting ho wifi. Aha, murabona ko turimo turakonnecting aho wifi. Mu gihe wifi irimo iraba connected cyangwa se tukuyiconnectinga kuri no machine turimo turakoresha, reka mbone rero kubifuriza umwaka mushya muhire, by the way umwaka mushya muhire kuri mwese mudukurikiye kano kanya ndetse no ku muryango wanyu. Uyu mwaka mushya muhire uzababiri w'amata n'ubuki, no kuvuga ngo intego zose mwihaye Imana izabashoboze muzigezeho. Ariko tutibagiwe ikintu kimwe gikomeye, ikintu kimwe gikomeye, Imana izabaho ubuzima bwiza, Imana izabaho ubuzima bwiza, barindira ubuzima ndetse ibahe n'ubuzima bwiza nyine buzira indwara buzira n'ibindi bijye bitandukanye, izabarinde mu magambo make. None murabona yuko connection yamaje kuba yamaje kujyaho, machine yacu yamaje kuba connected, nimo murabireba. Noneho nyuma yo kuba connected murabona ko tubivanyemo, no kuvuga ngo nshobora guhita mvuga ni ese iyi computer yacu, iyi computer yacu dufite kiri connected ikaba ifite internet, ni gute dushobora kumenya password ya wifi ifatiyeho? Nicyo kintu ngiye kubereka. No kuvuga ngo ubu buryo nibwo bwonyine bushoboka bwo kuba umuntu yamenya password ya wifi, ubundi bwose bazagenda babwira ama application ngo umuntu akoresha n'ibiki n'ibiki bazaba bababeshya, kuko muzabikora ntibikunde, ariko ubu buryo bwo burizewe. No kuvuga ngo twebwe ikintu duhita dukora, duhita tuza hano hasi murimo murareba ahantu handitse isaha, ahantu hari isaha hari na message za notification hano kuri no computer ndimo ndakoresha, murabona ahantu hari udukoni twinshi twa handitse ngo wifi internet access, duhita tuwakanda ariko dukoresheje right click. No kuvuga ngo turakanda right click kuri machine yacu. Nyuma yo gukanda right click murabona hajemo utuntu tubiri, hajemo troubleshoot problems, hazamo na open network and internet settings. Nukuvuga ngo utu tuntu tubiri tuje twebwe dufunga kuri akantu ka kabiri kanditse ngo open network and internet settings, tugakitseho. Nyuma yo kugakirikaho murabona yuko hafungutse nyine setting za network, ariko ntago birafunguka neza, biracyarimo birafunguka. Murabona yuko bimajije gufunguka. No kuvuga ngo rero murabona harimo ibintu byinshi ku ruhande rwo hirya handitse ngo home, hakaza search munsi, munsi hakazamo network and internet, hakazamo status wifi, ethernet, dapp, vpn, airplane mode n'ibindi n'ibindi. Nubwo twebwe turaza muri izi settings ziri mu ibara ry'umweru, murimo murazibona handitse ngo status, munsi harimo ibintu byinshi bitandukanye. No kuvuga ngo muri kubona status, muri kubona ngo not internet access, change connection problem, show available network, change your network settings, hakaza change adapter option, hakaza na sharing options. No kuvuga ngo twebwe duhita dukanda kuri sharing options, no kuvuga ngo niho dukirika. Reka tuwakirike, tuwakiritse ariko ntago birafunguka. No kuvuga ngo murabona birimo birafunguka, nyuma yo gukanda hano kuri hano maje kubereka nyine, murabona ibintu bise bizamo. Murabona hejuru hajemo ibintu byinshi, ariko hejuru handitsemo ngo control panel, hakazamo network and internet, hakazamo network and sharing center, hakazamo na advanced sharing center. Nubwo ngo twebwe duhita dukanda kuri network and sharing center, murabona na ahantu ha gatatu, na ahantu ha gatatu muri kureba ari kubanza control panel, akakurikiraho network and internet, hakazamo network and sharing center, niho duhita dukanda cyangwa se niho duhita dukirika bitewe n'uburyo ubivuga. Nyuma yo kwakanda murabona ibifungutse, murabona hajemo ngo view basic network information and setup connections, murabona handitse ngo wifi, murabona handitse ngo
access type no handse hejo ngo no internet access nubwo ngo twibwe duta dukanda kuri hano muri kuhareba ndese ngo wifi tu wifi niho dukanda nyine munse internet access reka tuwa kandi cyangwa se tuwa kirike nyuma yo kwa kirika mwihangane gato ubwo no kuvuga ngo harimo harafunguka nyine Murabona kantu kwise gafunguka gafungutse kantu kwanse ngo general aka kantu kanse ngo ibiki ngo IPv4 connectivity ibintu nk'ibyo ngibyo nukuvuga ngo noneho reka twebwe tuzana murabona handitse ngo details murabona nahantu yiyanditse ngo wireless properties nuko ngo twebwe duhita dukanda kuri wireless properties nyuma yo gukanda kuri wireless properties murabona yuko hari kandi kantu gwise gafunguka karimo ngo name ubwo nuko ngo ni name ya network turi gukoresha network yitwa wifi noneho ibindi niza access point nyine network type byo ntago turibwirwe tubisobanura noneho murabona yuko hari connection ahangana nshyize kalisa cyangwa ninashyize mouse murabona ko nse connections noneho twebwireba hano hirya handitse ngo security reka tuwakande kuri security nyuma yo gukanda kuri security murabona bayise baduha security type ya type nyine ya network turi gukoresha munsi hari ngo encryption type ya network nyine turi gukoresha munsi none harimo network security key ubwo ni za password mama murakoze tari kugaragara nyine murimo murabibona narinzi kuyemo reka tusubireho noneho muri hangana gatoya mwimwihanga nukuvuga ngo ikintu duhita dukora twebwe duhita dukanda ndetse ngo show characters show characters twakanze nyuma yuko kanda marono yuko duhise tubona password nizi ngo 1 2 3 4 5 6 7 8 AD izi nizo password ngai nguko rero uku ni kumuntu ashobora kubona password za wifi atazi ariko bigasaba yuko uba ufite computer iri connected kuri iyo network ubwo bisaba kuba ufite computer nyine ifite internet icometse kuri iri ifite wifi nyine maze ubundi ukabasha kureba wifi ikoresha kugira ngo nawe ube wazikoresha no kuvuga ngo ubu buryo nibwo bukoreshwe uburyo nibwo bwizewe nongere mbibasubiriremo ubundi buryo bagenda babereka bwe mu application ngo umuntu adownloadinga ngo wifi hakanga ibiki n'ibiki ibyo bintu baba babeshya nimubikora mujye mubikora muzi yuko nyine bitari bukunde mumenye yuko uburyo bukunda ari ubu ngubu bwonyine nta bundi bujya bukunda bubaho nimba utarakanda subscribe bikore kano kanya tujye tubana umunsi ku wundi ngewe ndi Emmanuel tuyishimire ariko ngira ngo mbonereho kwifuriza umwaka mushya nubwo nari nabikomojeho mu nkuru hagati reka nifurize umwaka mushya muhiri abanyarwanda mwese mudukurikira muri mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda mudukurikira muri mu bihugu bitandukanye bigize isi ndetse kandi reka mbonere kwifuriza umwaka mushya muhiri abarundi mwese mudukurikira muri mu gihugu cy'u Burundi ndetse n'abarundi mwese mudukurikira muri mu bindi bihugu bitandukanye bigize isi mwese umwaka mushya muhiri muzahaye muronke kandi uwiteka azabahi ubuzima bwiza.